Ikaze kuri Kevin TV One. Uyu munsi tubazaniye inkuru iryoshye cyane kandi irimo isomo rikomeye cyane. Barakwereka hano umukobwa yari arimo gushaka gukata ibintu byose biri hejuru harimo n'umwana ngo bigwe mu mazi. Umugore n'umugabo hano bari barimo gutakamba ati rwose tubabarire were kutwicira umwana tuzakwishyura. Umukobwa ati n'ubundi mwanze kunyishyura, kubakorera ni ukuruhira ubusa, nta kintu na kimwe mushoboye ndetse nta n'ikintu na kimwe mumaze. Barapfukamye ati tubabarire rwose turakwishyura tuvuye mu kazi, ejo bundi tuzahembwa. Ati by'akazi kanyu ntago mbyitayeho. Ati wowe wa mugore we urabizi, muti ninjye waguhaye uyu mwana ngo umwiteho, umugabo wawe nta kintu na kimwe azi, ariko kumwitaho byarakunaniye. Uyu munsi ukuri kose kugiye kujya ahagaragara, amabara yawe ya nyayo abe yamenyekana. Umugabo ati tubabarire basi tube twirengagije ibyo bibazo bindi bihari, ariko umwana wacu we kumwica. Umukobwa ati byarangiye nta mikino. Ahita amwibutsa ukuntu byagenze ari ku bitaro kugira ngo abone uyu mwana uburyo yari arimo kubabara n'uburibwe yari arimo, byanze byagoranye we yiryamiye aho ngaho nk'udafite ikintu ari gutekereza, ariko yarangiza akaba ari kumwicira umwana urupfu n'agashinyaguro amufata nabi. Urabona umuganga yari ari kuza kuba yagerageza kumufasha, ariko n'ubundi byagoranye. Uyu mugore we ngo ni nyirabuja yari ari hano asa nk'aho ari kwifasha, ariko n'ubundi we kuko atari atwite nta kibazo yari afite. Noneho birangiye ati ntabwo wowe washobora kumenya agaciro k'umubyeyi n'umwana kandi utarabyaye, n'ubundi sinakurenganya, reka umwana wanjye n'ubundi wowe nta kintu umaze. Nagira ngo bino byose ndebe icyo mwitayeho kurusha ibindi, ariko mbonye mwitaye ku bindi bintu bitari umwana. Ati waramfatiranyije kuko papa w'umwana atari anyitayeho, umwana wanjye ndamuguhereza. Dore uko yabyutse disi akana akakareba n'agahinda kenshi, yari avuye muri koma asanga yabyaye atazi ukuntu byagenze. Noneho hano hari umugabo umwe wari wamuteye inda, umugabo muremure wacu uri hano ari kuburanya umuforomokazi. Kuki nababwiye ngo ibintu byose bizagende neza, none bikaba byabashije kuba byagenda nabi gutya? Mwavuga ngo mwamfashije iki kweri? Ni uku nguku umukobwa wacu disi yaje agera kuri nyirabuja, akana ke agateruye n'agahinda kenshi ati mwana wanjye ibi koko ni ibiki ko ankoreye bitumye ngiye kuba nagutanga ukarererwa mu wundi muryango? Yakabwiye amagambo menshi ati sinzajya kure yawe, nzakora buri kimwe, ariko basi uba uri mu muryango ufite ibintu unabashije kukwitaho. Nuko yaje akana agafite, araza arakomeza arakaganiriza n'amarira menshi, n'ubundi agiye kugahereza uno mugore kugasezera disi bikwanga. Imbabazi z'umubyeyi ku mwana disi ntago zijya zibura uko byagenda kose. Yaraje yegura cya gipupe kiri hano aba ari cyo ashyira mu mwanya w'umwana we, arangije n'agahinda kenshi afata umwana aba yamurambika iruhande rwa nyirabuja. Ati mwana wanjye nzagukumbura, ariko ni iminsi mikeya, Imana nidufasha bizakunda. Ati ntago nkwanze, ariko reka mbe nguhaye ino famiye ikwiteho. Kuko hano bari gutongana wa munyamuremure wacu n'umuforomokazi. Ati ni amakosa yawe kugira ngo bigende gutya, uriya mugore wawe yari afite depresiyo, yahise abacaho afite igipupe disi bagira ngo ni umwana, arirukanka bavuza induru ati zana uwo mwana hano ataza kuba yahura n'ibibazo, agomba kumara icyumweru mu bitaro. Ati mwirukankaho uriya mwana ataza kuba yamupfiraho kuko yavutse nawe ananiwe. Undi hano nyirabuja afite umwana, yarakangutse abona akana karyamye iruhande rwa disi, arishima ati ni akaziranenge karese neza, ni akazungu. Ati mana yanjye we, mwibutsa ko iyi ni Kevin TV One, kora subscribe niba iyi nkuru wayikunze. Nuko n'umugabo we yahise ahagoboka ati shiri ntago nakwizera ko wambyariye umwana mwiza gutya. Ati byabaye rero Imana yamuduhaye
barishimye cyane ati ubu tubaye umuryango w'abantu batatu, ubundi twari igice, ubu niho tubaye umuryango wuzuye. Disi barishimye cyane. Undi hano nawe n'agahinda kenshi, wa mugabo we wamuteye inda akamutererana, nuko yaje aramubwira n'umujinya mwinshi, nta no kumubwira ngo felicitasiyo, ati zana uwo mwana hano vuba vuba. Arebye abona ni igipupe, ati umwana wanjye wamushyize he? Basore mujye mutera inda abantu mubazirikane, murebe ingaruka zabaye kuri uyu muntu. Ati umwana wanjye narinje ngo tube twabikemura, tumwitaho, none reba ukuntu bigenje. Yarasimbutse ngo amukubite urushyi, umumama arahunga ariko nta rubaraga. Nuko polisi yahise iza iramufata, ati uraciriritse bingana gute ku buryo wakubita umubyeyi uvuye kwa muganga umaje kubyara? Nuko bamufashe, ati uyu mukobwa naramukunze mutera inda, ati none mundebere ibyo nkoreye umwana wanjye narinje ngo tube twabikemura, none nawe yamusize ku bitaro, sinzi aho yamushyize. Umuforomokazi kuko yari afite amakuru yose nuko yaje. Disi aramurira aramwihanganisha ati humura, nubwo yakwangirije ubuzima akagutera inda ndetse na sida, ariko humura ibintu bizakemuka kandi bizagenda neza, Imana yonyine izakwitaho. Ati muganga nawe ntugakabye. Nuko nguko byaje kuba byagenda, wa mukobwa aza gukira, umwe wabyaye ka kana. Ari hano mu muhanda yaje kuba yabona akana ke kari mu kagare. Hari umupolisi wari uturutse hakuno n'akagare yari agiye kukagonga. Umukobwa avuze induru ati utagonga ako gahinja, ntabwo uri kukabona? Abonye nta kundi byagenda, umupolisi yarangaye yahise aza akakana aragaterura, barakwereka bamwe twita ko ari ababyeyi bako, bari hano bari kwisindira, bari kwibyinira, bavambaye, ntibazi ngo umwana ari hehe kandi akagare disi karicunze, ntibamenya ngo byagenze gute. Bisindiye, ari umugore ari umugabo, bose ni bamwe, ntaho wabatandukanyiriza. Umukobwa ati mwana wanjye burya n'aba bantu naguhaye ngo bakwiteho ni uku nguku bameze. Agahinda karamwishe arebye ukuntu bavambaye, umugore bafitanye diro ukuntu yimereye biramucanga. Umugabo sinzi ukuntu yabibonye ko umwana wabo hari umuntu umufite, aramusimbukana ati umwana wacu ninde waje kuba yamuguha? Umukobwa ati umwana wanyu si ubumwe muri ababyeyi cyangwa muri indaya zo mu kabari, ahubwo muba mwaje kumansura, ntago muba mufite umwana. Umugore arabyina akora hirya, abona ari wenyine. Arebye imbere ahita abona umugabo we bisa nkaho hari umuntu bari gushwana, nawe ahita avayo nk'iyagatera ati sheri byagenze gute ko ndeba iyo ninja yagutesheje umutwe, byagenze gute? Umugabo ati nsanze ufite umwana wacu arimo kumukinisha, yamukunze cyane wagira ngo ashaka kumwiba, none ndi kumubaza icyabaye, ahubwo akanuka ngo ntago turi ababyeyi, ngo twicare aduhereze amasomo ku mwana wacu. Noneho baramututse ewana, arababwira ati mwebwe nta nubwo mukwiriye umwana, ati n'uyu mugore se ubu yarabyaye yaratwise, gusa we yari azi neza gahunda afitanye yagiranye n'uyu mugore. Umugore ati wabonye umwana wanjye ari mwiza, none urashaka kugira ngo tumuguhe? Umukobwa ati ntago ari uko nashatse kuba namubiba, ati ahubwo mujye mumenya icyo Imana yabahereye umuntu. Umumama ati ngiye kukwereka isura yanjye ya nyayo niba ukeneye kuyimenya, ati mpereza umwana wanjye ku neza se cyangwa nyine nkwereke ibyo ndagukorera. Umukobwa yaramubahereje kuko yabonye nakomeza kurwana n'uyu mugore w'umusinzi barwanira umwana we, araza guteza umwana ikibazo. Nk'umuntu w'umubyeyi yabarushije ubwenge, amubahereza ku neza, ariko nyine yari yifitiye gahunda yo kujya kuba hafi y'umwana we. Amaje kumubaha bahise n'ubundi nk'uko yabipanze bamubwira ati twaguhemba kujyana mu rugo, n'ubundi nta hantu ufite ho kuba, ukajya kudufasha kwita kuri uyu mwana. Umukobwa ntiyazuyaje, nawe yahise ajyayo koko. Dore ni uku nguku byaje kuba byagenda. Ati ni uku byose byagenze wa mugabo we, wowe nta makuru na make wari ufite. Rero niba kwita ku mwana wanjye byarabananiye, ibintu byose byanyongeye kubyangiza, umva nta na rimwe mutazigera mwicuza ku bintu byose mwakoreye umwana wanjye. Baramubwira ati humura amafaranga yawe turaza kuba twayaguha. Ati ngiye gukata uyu mwana agwe muri aya mazi. Ati tubabarire rwose turakwishyura miliyoni 50 zawe.
ati sheri pfukama tumusabe imbabazi n'aya mafaranga uyashake rwose uyamuhe. Mama nawe aratakamba ati rwose tubabarira ni ukuri umwana wacu agume ari muzima. Baratakamba ati ntabwo bishoboka, arabwira ati ntibishoboka ko nabababarira, birahagije umwaka umwita uri kubeshya umugabo wawe ngo ni wowe ndabyara none umwana agize umwaka, reba ukiri kumbeshya. Ati ngiye kuba nabahana ku rwego rwose, ibi telefone byanyu nabyo ngiye kubikatira muri aya mazi nubwo ari byo bintu bihenze muha agaciro muri iyi nzu. Akijya kubikata ati tubabarire telefone zacu rwose zirahenze ntuzikate, nizo zitugize muri uru rugo tubabarire. Umugabo yahise asimbuka araza ngo aje gukiza telefone kandi nyamaza umwana bagiye kumukata ntiyagira ikintu na kimwe akora. Umukobwa yabonye ko ikintu bitayeho atari umwana we ahubwo ari amatelefone yabo gusa. Umugore yarishimye ati ntabwo nari nzi ko telefone zanjye zakabaye zikiri nzima. Ati ubu bari kumfunga nk'imyaka miliyoni. Ati none zirarokotse. Ati zimfasha kurya sho. Umugabo n'umujinya mwinshi ati kuko byende gutyo. Umukobwa yarababwiye ati nagerageje kugira ngo mbatere ubwoba ndebe abo muri bo, ndebe niba muri ababyeyi gito cyangwa muri ababyeyi ba nyabo. Ati ariko nababonye, nabonye ibyo mwitayeho. Ati ntago muzi inkovu nikoreye ku mutima wanjye kubera uyu mwana. Ati uyu mwana yari abakeneye nk'abantu mwese ababyeyi be. Ati ariko mundebere ibyo mwakoze. Umugabo aza kuburanya umugore we ati reba ibintu byose wagiye uba wakora uri kumbeshya ngo ukeneye amafaranga yanjye, ukambeshya ngo urantwitiye kandi udashaka kubyara. Ati ibi bintu kuki wabikoze? Umugore ati ntabwo ibyo ngibyo bindeba, n'ubundi ngiye kuba keyaresi njye niryohereza, igikeneye kuba kizabe njye ntacyo bimbwiye. Ntabwo n'ubundi nari nabyara, sinkeneye ko tayi yanjye yakwangirika ngo ndi kubyara, haracyari kare. Umukobwa ikinyarwanda cyose yaracyumvishe cy'uyu mugore, abona ko atarakwiriye kumuha umwana we ahubwo yari kumwitaho mu bushobozi bwose yari afite. Arangije arababwira ati uyu mwana ntabwo mukwiriye kumwitaho, nta nubwo akeneye kwitabwaho namwe kuko namwe ubwanyu ntimwiyitayeho. Reba nk'uyu mugore ukuntu ameze, ubundi uyu yavamo umubyeyi nyabaki. Ati nagerageje kubatera ubwoba ngo barebe, nabatera ubwoba igihe cyinshi narabagerageje. Ati ariko uyu munsi niwo wa nyuma muboneyeho uyu mwana, disi n'agahinda kenshi. Ati wa mugore ukuntu waje uri kuntakira. Disi kamureba nabi karamubwira ati byari kiriya gihe niho umwana yarakenewe. Ati ariko ubu nyine diri yanjye yararangiye, reka nigendere ntwara n'umwana wanjye i Rwanda mutangiye kumubona. Umugabo yarababaye agahinda karamwica ku mukobwa yakunze akamuhemukira. Arangije ati abona ari kwiyitaho. Ati njyewe ngiye kujya nsireyinga noneho hahire rimwe. Umugabo ati birahagije, usireyinga ibiki n'ubundi kuri sireyi, kari uko nakwibeshyeho ntigeze nkumenya. Ati koko ni kuriya wabinkora? Nkushishikariza ko iyi ni Kevin TV1, kora subscribe niba wakunze aka gakuru, utere comment, usharinge n'abandi, ukore like. Yanyu ni ingenzi kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi, video yose isohotse ijye ibasha kukugeraho mbere. Noneho arangije aramubwira ati ahubwo twisohokere sheri, niba umwana agiye si ibindi urimo ni ibiki, dusohoke tuzabona undi, igihe nikigera mbona nshaje nzakubyarira umwana, tukigendere. Ubu buzima bwacu tugomba kuburyoshya hakiri kare, tutari twaba abasaza n'abakecuru. Umugabo atari ku mwana aragiye, wa mugore uratekereza none urimo kuzana ibintu by'ubugoryi aho ngaho ngo kuryoshya ngo gusohoka ngibiki. Ibyo ngibyo se nibyo byo kwagura umuryango cyangwa ni iby'ubugoryi gusa n'uburaya? Umugabo yagize umujinya mwinshi cyane, abura ikintu yakorera uyu mugore we habe na kimwe. Aramubwira ati ariko si nkawe ubundi uba uri gutekereza iki? Umwana baramutwaye, amakuru yose sinari nyazi, urambeshya injiji ngo ngize ikigoryi ngo ndi umupapa ngo narabyaye, kumbe ubu mpfuye bampambana ikara. Icyo naguhemba no kugusiga nk'isangira uriya mukozi. Umugore asigara hano abuze icyo akora, aravuga ati ubu kuki nakoze ibi bintu? Fata umwana wese nk'uwawe kuko ntumenya aho bwira ageze. Ati subiza telefone z'amamiliyoni zihenze zimariye iki? Umwana akancitse, umugabo akancika, umugisha wose nari narabonye ukaba ugiye ukancika.
umugabo ati ntibishoboka kuzongera no kumbona mu buzima bwawe, uriya niwe muntu, niwe mubyeyi, niwe ukwiye kujya mu rugo, niwe ukwiye kwita ku bana banjye, wowe nari narakwibeshyeho nta muntu n'umwe ukurimo. Umukobwa yasabye imbabazi ariko n'ubundi biba by'ubusa, ari umwana aragiye, ibintu byose biragiye, ikintu cyonyine agiye gusigarana ni aya matelefone gusa. Kora subscribe, ukoreshe ya niba wakunze iyi nkuru, utere na comment, utubwire uko ubibona, ibitekerezo byanyu ni ingenzi, usharinge n'abandi nabo ibashe kuba yabageraho, kugira ngo ibintu byose tuzajya dushyiraho byiza nk'utuvidewo nk'utu tujye tubagereraho ku gihe. Iyi ni Kevin TV1, turabakunda cyane, duhure mu yindi videwo ikurikira. Ciao ciao.